Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatatu tariki 16 z'ukwezi kwa 11 umwaka 2024. Kwa twinjiye mu studio za radio umwe nk'ibisanzwe tuza kureba ingingo zigira kuri ebyiri. Turareba ibijyanye n'umunyarwanda Erickson Kabera warasiwe Hamilton hariya muri Toronto. Turebe uko bihagaze kuko havuzwe byinshi. Tumanuke mu karere k'ibiyaga bigari turebe uko urugamba ruhagaze mu karere ya mu burasirazuba bwa Congo, aho intambara zikomeje mu hagati ya RDF M23 AFC Nanga na FARDC SADC na Bazalendo, aho birimo kugenda bigaragara ko rwose nta kabuza insinzi cyangwa bari abantu bateye igihugu cya Congo barimo kugenda bakubitwa ku gipimo cyo hejuru, ku buryo nimba intangamarara cyangwa gusaba iyi Amerika yasabye ko u Rwanda rwahita ruvana ingabo muri Congo n'ibimodoka bajyanyeyo, niba bitubahirijwe mu by'ukuri FARDC n'ibitagiye muri SSRF, intambara nivo iriho irimo irihuta cyane ku buryo mu minsi iri imbere itarambiranye itari myinshi cyane, ikibazo cya RDF M23 gishobora kuba kigiye kugera hafi ku iherezo cyangwa se kigiye kubyara noneho ya ntambara yeruye hagati y'ibihugu bibiri. Ese Banyarwanda murayibona? Ako byo tubuze kureba rero mu ngingo mu nshamake uko ibintu bihagaze. Banyarwanda, Banyarwandakazi, twese twumvishije inkuru y'inshamugongo, aho twumvishije ko hari Umunyarwanda Erickson Kabera wa Hamilton muri Toronto warashwe na polisi yatitaba Imana. Ni inkuru mu by'ukuri ibabaza cyane kuko ubuzima bw'umuntu burya iyo butwawe uburyo nk'ubu ngubu iba bibabaje cyane, haba ku muryango, haba ndetse no muri kominote. Abantu bakaba babivuzeho byinshi cyane. Mu makuru ya mbere polisi ikaba yatangaje ko yarasanye nawe, yabarashe mbere y'uko bamurasa, ariko hakaba haje kuza indi version nanone ivuga ngo yaba yari afite mbunda y'igipupe. Ariko ibi byose hakaba hariho itohoza cyangwa iperereza, hari unité spéciale ishinzwe gukora investigation igihe cyose hari umuntu warashwe na polisi. Iyo niyo ihitiza igateka ingova ikabifata mu ntoki noneho igakurikirana kugira ngo amenyekane iby'urwo rupfu rwabaye. Ibi byose kwa dukika ko mu minsi iri imbere abantu bazamenya mu by'ukuri bise byagenze gute, niki cyateye urwo rupfu rwa Erickson Kabera. Hakaba twanabonye abo muri diaspora nyarwanda hano muri Canada, aho imeje rwose kugenda basaba ubutabera bwe, kwateganyijwe n'imyigaragambyo. Ni byiza cyane ikintu cya humanisme cyo gushaka ubutabera igihe hari ubuzima bw'umuntu bwatwawe, ni ikintu cyiza cyane. Twabonye Twitter yuhagarariye diaspora buriya Patrick Ndengeye, biriya bintu bakoze nibyo arimo kuorganiza kuba habaho ubuvugizi yaba iki kugira ngo hakorwe itohorwa, hakorwe iperereza, hamenyekane mu by'ukuri ese yarasiwe iki. Ibyo ni ibintu byiza cyane byakagombye no kuba byarakozwe na mbere. Njya nkunda kuvuga mu biganiro ngo bari nti ntore kazi, aho muri mwese mucecetse ibintu biba ejo ni bariya, uyu munsi ni mwebwe cyangwa ni twebwe. Ni twe dukunda kubivuga,
urupfu rwa Erickson Kabera diaspora nyarwanda irahagurutse ni byiza cyane ariko bidusubiza inyuma ubwo Kizito yapfaga hariya nyine muri Hamilton hari umudamu wo muri diaspora witwa Chantal Mudahogora niwe wabyutse abyina ku mubyimba wakunze ba Kizito ngo Kizito n'ubuzito bwe abo n'abantu bari bafite ijambo muri diaspora nta nemwe twebwe abona diaspora nyarwanda ntabwo tuvuga iya Canada gusa nushaka kuvuga muri Amerika nushaka kuvuga i Burayi nushaka kuvuga he bahaguruka ngo babaze polisi y'u Rwanda abo yirwa yica bari mu mapingu aho dushobora kuvuga nka imamu muri Myangango urasiwe hariya za Kimironko mu mapingu aho dushobora kuvuga Dr. Gasakure arasukuye ari mu mapingu muri polisi aho dushobora kuvuga urupfu rwa Kizito biciwe hariya muri polisi aho police station hariya kuri stade amahoro aho dushobora kuvuga umunyamakuru Ntwari William nawe wiciwe hariya aho dushobora kuvuga ba Rwigara abamugonze na uyu munsi wa none baracyari mu ihungabana dushobora kuvuga abantu nk'aba Mirimo dushobora kuvuga abantu nk'aba Rwabukamba abo bose barashwe bagize gute ntabwo uzigera wumva iyo komunite nyarwanda biri hose ku isi ivuga iti polisi y'u Rwanda uburenganzira bwa muntu mukora iperereza ku uyu muntu ntuzabyumva ntabwo uzumva umuntu nka Chantal Mudahogora abyina ku mubyimba ku bafite agahinda ka Kizito ati Kizito n'ubuzito bwe ibi bintu banyarwanda banyarwandakazi nkunda kubivuga ngo nyuma y'ibi byose aba bose barebera bagaceceka dufitanye urubanza tushime ko muhagurutse gusa ubutabera bwa Erickson Kabera ariko bibe icyitegererezo bibe ukwisuzuma mu mitima niba ibyo bintu mujya mubikora iyo byabaye iwacu kese ni nyinshi cyane abantu barapfa buri munsi nta muntu ujya ukora iperereza ba Erickson Mupende barapfa nta perereza rigomba kuba ba Kizito bakagenda mugaceceka bamwe bakanywa bakanywa champagne ati Kizito n'ubuzito bwe bigara bakagenda ngo bagonzwe ababagonze na n'uyu munsi wa none imyaka ita umunani irashize baracyari mu ihahamuka ibi byose babireba bagaceceka njye nashimye iki gikorwa cy'uko diaspora nyarwanda yakora ku buryo habaho ubutabera bwa Erickson Kabera akagaragazwa mu by'ukuri yazize iki mu by'ukuri kuko ibivugwa spekulasiyo ni nyinshi cyane iki gikorwa cyo kuzamura ijwi ngo hashake ubutabera ni cyiza cyane ariko ba diaspora mwibuke ko iwacu biri pil niba mufite ikintu cy'ubumuntu niba mufite ikintu cy'ubumuntu mwanakagombye kujya mubareza n'abariya abo ba Jay Paul ibiba byababayeho abantu nk'aba Gashagaza Gashagaza ipeti yaragezeho muri polisi ni nk'abari generali mu gisirikare bakamunigira ari indera nta perereza nta nubaza Kapiteni Kayitare agahabwa misiyo yo kwica Rwigara akayanga bakamwica urupfu rubi nta perereza ntimubaza banyarwanda nkunda kuvuga ngo ibi bintu muceceka murebera ntimugire ubumuntu ntimugire ikintu cya imanisme muri mwebwe njya mvuga ngo nyuma y'ibi byose hari ibibazo bikomeye dukomeze dufate mu mugongo umuryango wa Erickson Kabera twizera ko polisi y'intara ntabwo ari nk'iyo mu bifobagane harya hakurya aho bakwiciye bakakubuza no kurira aho bakwiciye bakaba bandika na statement rero maze kubona ko mu Rwanda biharaje kwica abakobwa b'abasirikare akobwa babahoze ari abafandi ikintu kirimo sinyizi ibi byose nabyo iyo diaspora ntishobora kubibaza ari abana b'abakobwa bahoze muri za misi bagize gute barimo barazira iki ibyo bintu ntawubibaza ariko ibi byose nibyo dukunda kubwira abantu ngo ubutabera ubumuntu mwite imfura mwite intore nakagombye kuba badahemuka
tukamenya ko ubuzima bw'umuntu ari ikintu gikomeye kitakagombye kumeneka gutya gusa ngo muceceke. Ndavuga ngo aho tuzita ko ari indwara kandi icyo gihe kizagera. Twizere ko ntabwo uvuze ngo twizere ko ni muri Canada ubutabera bwo cyangwa icyatumye icyo yazize tuzakimenya niba yarenganyijwe nabwo kandi azarenganurwa. Ariko dusaba iyo diaspora irimo ibigiramo uruhare no kujya ivugira n'abareya b'iwacu kuko ijya gutera ubwegera bw'ibanze bajya bavuga ngo ijya kurisha ihera ku rugo murebe n'iwacu muvugire ziriya bariya bantu batagira kivugira kubera ko uyu munsi ni njye ejo ni wowe cyangwa ni uriya. Marikoni X yagiye kure aravuga ngo ikibi ni ikibi pemporte ugikoze cyangwa ukivuze ubwoko yaba avamo idini yaba avamo ishyaka yaba avamo akarere yaba avamo ikibi ni ikibi tugomba kukirwanya. Ntihakabeho ko Kizito yagenda umudamu nka Chantal Mudahogora wa Hamilton hariya nyine ati Kizito n'ubuzito bwe ariko undi byamubaho ukabona ko bamugiriye sympathy kandi ko byakagombye kugenda niba tugira ubumuntu niba ko tukiri b'abanyarwanda n'aba muco nyarwanda niko byakagombye kugenda kuri bose. Banyarwanda mwisuzume banyarwanda murebe kure iki gipimo cy'ubugwari no kutaba imfura abantu muri diaspora bafite ngira ngo abanyarwanda bagira ngo hari inyama y'umutima y'ubumuntu baye tubazemo ntayo tugira twakagombye kwisuzuma tukamenya ko ubuzima bw'umuntu ntawe akagombye kubumena wishakiye akagombye kubaho suite biba byabaye. Aba navuga nti banyarwandakazi dutegereze ibyo aribyo byose tuzamenya uko byagenze icyabiteye kunkeka ko hano nta ruswa zibamo bizagenda kose tuzamenya imva n'imvano impamvu y'ibi bintu kandi niba yarenganyijwe ubwo butabera azabuha umuryango we uzabuhabwe byo ni irreversible byo turabizi neza ko ni ibintu twizeye ntabwo ari byo dusaba nkeka ko byanze bikunze tuzamenya uko byagenze kandi tugumye dufate mu mugongo umuryango wasize umudamu n'abana tugumye mufate mu mugongo umushyigikire kuko ubura uwawe ni ikintu gikomeye cyane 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 ko iyo harimo nk'iri sipekirasiyo harimo byinshi bivugwamo usanga rimwe na rimwe wenda ushobora no gusanga birushaho kubashengura. Tuvuye kuri ino ngingo rero reka tumanuke tujye ku rebe mu rugamba uko ibintu bimeze banyarwanda nyarwandakazi nk'uko maze iminsi mbibabwira izi ntambara zo muri Congo zafashe indi ntera bimwe bigaragara yuko FARDC na coalition bafatanyije bakomeje mu gahunda ya offensive aho mu by'ukuri FARDC nidakurikiza ubusabe bwa Amerika bwo kujya muri SOCELOFE bigaragara ko mu gihe gitoya rwose RDF M23 izaba iri mu minsi yayo ya nyuma kuko dukomeje kureba ukuntu urugamba rurimo rugenda rugenda abantu muzi za Rutshuru imirwano ejo bundi hashize yarimo ibera ahantu bita Bwito hariya muri za Bukombo abo bita ba SMC ndetse na FARDC bakaba barakubise RDF M23 AFC nanga barabakubita ku buryo bukomeye cyane Bwito buri gihe M23 RDF baba bakunze kuba ari bo bahateye inshuro rero ejo bundi hashize bakaba barateye batakarikiye neza barakubitwa berekeza aho bita Binza. Binza rero naho umunsi w'ejo hashize ubwo turimo turavuga ku wa mbere bakaba rwose nabo barahakubitiwe ku buryo bukomeye cyane ubwo urumva bari bakubiswe muri za Bwito ba withdrawing berekeza muri za Binza. Binza na ubwo bahasanze nabo bahasanga bareba muri CMC ndetse na VDP na FARDC byumvikana
barabagwa ni komeye cyane ku buryo amakuru nakomeje kubona nuko kuri uyu munsi wa kabiri ejo hashize RDF M23 AFC Nanga barimo bahungira berekeza Kiwanja ku bantu bazi iriya zone ya Rucuro. Iyo uvuye muri Rucuro Centre ukama uragenda ukagera Kiwanja ku bantu bahazi n'iyo ni ku muhanda umwe nura muhanda uva Rumangabo, Rumangabo Kahindo, Kahindo Katare, Katare Burayi ukamanuka ukagira ukaza kugira icyo irucuro ndeni Kiwanja ukomeza za Butembo. Bukaba rero barakubitiwe muri Bwito bakazurunga berekeza muri Binza. Muri Binza bakakubitirwa na basemusive dependence na fadese byumvikana bono baka hari azanyongera ntibyari byoroshye cyane. Bakaba uyu munsi wa none barimo withdrawing aberekeza ahantu bita Kiwanja, bigaragara ko RDF yo mu 23 barimo bakubitwa kuri axe ya Rucuro babamanura baberekeza kuri Rucuro Centre. Niba bageze Kiwanja byumvikana ko kandi bitahagaze barimo babasubiza inyuma umva kuva Bwito ukajya Binza wava Binza withdrawing aberekeza Kiwanja, birimo bigaragara ko barimo babagarura kuri kote ya y'ahantu bita Masisi. Naho intambara ntabwo zari zoroshye umunsi w'ejo hashize, aho imushaki wazalendo koalisiyo na FARDC barimo intambara zikomeye cyane, bagakubitiramo bari abahungu ba RDF M23 ku buryo bukomeye, bakawithdraw ibice binini bikawithdrawinga bijya mu misozi ihanamiye Mushaki, ari naho bamaze kugera mu misozi hejuru bakubakayo ya mbunda ya 120, ubundi bagatera ibibombe byagiye bikagwa Minova. Minova muri Kanisa byahitanye bikabyahitanye n'abantu benshi cyane hariya, iyo hari Mushaki ntambara ikomeye cyane, abenshi bakaba barawithdrawing bavamo rero berekeza misozi hejuru. Nubwo hari hakirimo amayinite makeya yari akirimo kuhanyanyaza, ariko mu by'ukuri abenshi bose barawithdrawing bajya mu iriya misozi, urumva ko ni intambara zikomeye cyane. Nituzamuka tukagira muri ahantu bita Walikale. Walikale mu by'ukuri RDF M23 AFC Nanga barakubitiwe cyane, dore ko bari bashatse gukora intambara yo kujya kuvanamo inga. Intambara ikaba yabaye ndende cyane, murabizi batangiriye muri Karembe muri za Meti, aho hose ni ahantu mu by'ukuri Karembe haguye abana benshi cyane ba RDF M23 AFC Nanga baraguye benshi cyane, kubera ko bagiye bakubitwa bagagenda bakongera kagarura andi mayinite bagakubitwa bakongera bagana andi mayinite baranapanu bashaka no kwigira noneho gusatira ikibuga cya Pinga, ariko hose bakaba baragiye bakubitwa mu munsi wa none ahantu bita hariya rwose muri za Karembe za Mpeti na hano zaranturiye hariya hose bakaba barakubizwa ku gipimo cyo hejuru. Wari kare mu by'ukuri n'uyu munsi wa none siritu hariya muri za Mpeti imirambo ikaba icyuzuye aho ngaho mu by'ukuri, akaba n'ibintu birimo bigaragaza ko intambara ikomeye cyane. Kakwagaka n'ubundi Rubero, Rubero nayo imirwano irimo kuhabera, Wazalendo ifatanyije na FARDC ndetse n'ingabo z'Abarundi bakaba bakomeje nabo kwerekana gutanga isomo rikomeye cyane, aho hari amarukarite yarimo kugenda avamo nkaho bita muri Kamandigite, aho hose bakaba bari umunsi w'ejo rwose hashize ndetse no muri Kikovu, aho hose bakaba baranyije gufatwa na Wazalendo nyuma yo kwirukana aba bahungu ba RDF M23 AFC Nanga. Ukabona ko ari kuri kote zose axe zose barimo bakubitwa, kandi ubona ko barimo kubatakira icyarimwe, naho RDF 23 yatatse ariyo ahubwo bikabyara amazi nk'imisusa nk'uko byabagendekeye ejo bundi hashize muri Bwito. Batera nibo bari bateye bataka bari abasemusi bakaba bakubita bagahungira muri za Binza, ndetse Binza nabo bagasanga abasemusi na VDP nabo bakaba bakubita muri za Nyongera ikabanyongera, bakaba byerekana ko barimo kwizdrowinga berekeza Kiwanja. Ikindi kirimo kugenda kigaragara ni kuri axe ya Nyiragongo, aho mu by'ukuri Rumangabo nayo bariya abahungu ba RDF M23 barimo kugenda bayisohokamo berekeza mu kibaya. Ibi byose kandi noneho tugenda tureba mu by'ukuri ko n'ejo muri iki cyumweru cyaje nyine nabwo bari bagerageje kwataka kuri iriya axe, murabizi ko kuri Kanyamahoro haba FARDC, naho ku mabere y'inkumi kaba hari bariya RDF M23
bakaba nabwo bari bagerageje ariko bagakubitwa ku gipimo cyo hejuru basa n'ababagarura kuri kote ya Rucuro ngo tuba tuvuga aherekeza inyuma ya za kuri kote ya za Rugari na za Rumanga ariko ujya muhiri ibi bikaba ari bituma tugenda tureba rero mu by'ukuntu ukomeje kureba bazi izi ntambara uko zimeze kandi niyo mpamvu tubona ko hari forces zari zirimo zisa n'izegeranywa kugira ngo zibe zajya kwataka muri Masisi kuko Masisi ikomeje irabonaniye kuva batangiza izi ntambara ubona ko bari baragiye iyo za Mushaki bakagenda iyo za Kicanga ariko ubona ko ahantu bita kuri Masisi zone habananiye akaba ariho force turimo tugenda tubona zibuildinga hapo kugira ngo ariko bayivanamo kuko wari kariyo bari bajampinze bagiye inyuma ngo bajye gutangira iyo nyuma hirya ibyo byose byananiranye ukabona ko mu by'ukuri rero basa n'abagiye gukora urundi rugamba rw'ubwiyahuzi nabwo bwo gushaka gufata Masisi zone nabwo ni urundi rugamba rw'ubwiyahuzi ariko bakazafeyiringa bizahita bibaviramo ukutsindwa muri zone ya Masisi yose kubera ko turimo turebe ibintu bihagaze mu by'ukuri imisada uko bimeze ariko uburyo turimo tubona intambara ziri organized uburyo bazarendo ku mpande zose barimo kwataka muri mu ma axe yose hari bivugwa n'ibitavugwa tukaba dukomeje kugenda tubona n'aba ofisiye benshi bagenda bakuru rugamba ariko ibi byose turimo turabireba ese n'ibintu bigeze Paul Kagame arinjira mu ntambara yeruye aravanamo ingabo biragenda gute kanya urya intambara bayipanga nk'abakina bakina damu sinzi bariya ba ingenieur de guerre muri dikota hariya muri MINADEF muri RDF hariya sinzi nimba barimo bakina ku ikarita ya za Masisi za Rutshuru bakareba uburyo barimo kugenda babinjiranamo n'iki byose sinzi barimo bayibona uburyo barimo gukina ku ikarita ukuntu barwana urugamba ntibigaragara kuko ikigaragara cyo nuko ibice bimwe amax amwe namwe tangiye kugira ikibazo cya ravitayoma byerekana ko uko bigenda kose iyi ntambara kugira ngo babe bayikomezamo birasaba ko RDF yataka Goma birasaba ko Goma ivamo ese ibyo birashoboka feasibility yo nayo mbona feasibility ntambara Goma nuko tukaba twinjiye mu ntambara yeruye y'ibihugu icyo gihe rero ibindi kuko twa twigiye kugira intambara y'akarere sino isosero fwenye Amerika basabye file destiny itayikurikiza nkeka ko intambara ya RDF M23 AFC nanga iribuze kuba yerekeza ku iherezo narabwiye ngo ibi uku kwezi kwa 11 n'uko 12 bizashira icyerekezo kirangira ry'ino ntambara tukibona bya byose turimo turabibona kandi FARDC na koalisiyo bari kumwe barimo barakora akazi gakomeye ukabona ko mu by'ukuri ritime bariho mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri ibintu bikomeje RDF 23 bishobora kuba amateka muri kariya karere gutsindwa buhenu ibi byo twaba tubireba keretse RDF yinjiye mu ntambara yeruye nk'uko babipanga kuzajya bana muri side n'ibiki ibi byose ni ibintu tugumya tureba banyarwanda banyarwandakazi aba navuga ngo rero turimo turinjira mu bikomeye cyane ariko byose abantu twabanye kuri radiyo umwe nta kintu kigize kibacika ni ibintu twagiye tubateguza uko izi ntambara zizagenda twese turimo turazibona cyane cyane ko turimo twinjira mu ntambara z'ubwiyahuzi banyarwanda banyarwandakazi ntabwo byoroshye cyane kandi nuko tubabwira izi ntambara nitutareba neza banyarwanda dukumye tugaye bari abajenerali bari abakoloneli bari amajoro bose bagumye kohezwa muri ziriya ntambara babizi neza ko iherezo ryayo ritazaba byiza kuko banyarwanda hatazagira uwifuza intambara yeruye ibihugu yankunda kuvuga ngo buri munyarwanda wese iyi fagitire azayishyuraho kandi ntawe itazahekura ntawe itazahekura ndakubivuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza nkunda kubivuga ngo ntore kazi dufitanye urubanza muceceke ikibi cyiza mukirebo ngo bazatanga igihugu uretse kwicisha abanyamurenge n'abanyamasisi nta kindi kizavamo ushobora kuvuga ngo uzafata ubwoko budafite miliyoni imwe ngo ugiye kuwukatira igihugu mu kindi gihugu gifite amoko 150 none se niba abatutsi bo muri Congo bakatiwe igihugu andi moko nayo azagenda akatakata cyumvikana ko Kagame ari muri ya migambi y'aba imperialiste yo gushwanyaguza Afurika kugira ngo bakomeze kuyivoma banyarwanda ibi ni ibintu bikomeye cyane mu by'ukuri aho tubona ko ikibi cyiza tukireba
ariko dukurikirane turebe kandi ibi byose nakunze kubabwira ngo buri mujenerali wese agira intambara nyuma arwana yayitsinda akaba mashari yayitsindwa agapfukamira uwo bari bahanganye banyarwanda bisubiramo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose bari abasenateri badepite bacecetse dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose ntore ntore kazi mucecekete hari ibyo muzabazwa na rubanda bisanzwe rero mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu mu kubuyobozi bwa Radio Ubumwe mujye mwibuka gukora subscribe like and share kandi mujye mwibuka gusiga komanteri kandi tubabwira ngo turabakunda cyane kandi mujye mureka bya ifobagane bitukana nababwira ngo wagatinze kazagaragara n'amenyo ya ruguru murakoze Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.